Ko wikanze se kandi wubaye iki? Ariko se chérie, 8:00. Uranseka iki se? 8:00 z'ijoro uricaye. Ntakubeshye, nabuze ibitotsi. Ibi byishimo mfite, ndi kuryama nkumva ibintu byose ndi kubyumva. Rero nahisemo kwibyukira. Byabibonye se? Uri kumva ari radiyo muri kuvugana? I can't believe it. Dore nanjye kureba utuntu nyine abagore batwite barya kugira ngo babyare abana beza. Baba, Utubuto. Urajya ku by'imyenda, imyenda Imyenda? yo kwambika umwana. Tubanza tumuhe ubuzima mbere yuko tumwambika imyenda. Nanjye kureba utuntu abagore barya kugira ngo batamererwa nabi, mbonyemo imyembe cyane, mbonyemo kunywa amaji y'imbuto. Harimo amaronji. Aya maronji urabona munsi bashyizemo watermelon. Ibi byose ngo ni vitamine C. Noneho hari n'iby'ubujijwe, urabona ibintu by'utuyoga twa hato na hato ntabwo byemewe. None se buretse chou, aha bari kuvuga ngo nta mugore utwite wemerewe kunywa imiti, cyane cyane ibinini. None se ubwo narwaye grippe? Yego, grippe ujya sabuna umwana yasa. Yashya ahubwo, wahumeka nawe ushobora guhurira Uyu umwuka. mwana ashobora no guhita ashya. Wahira mu nda se? Ntese urumva bakomeye ugiye muri sabuna nta sabuna. Nkanga sha. Nta sabuna bo. Katurebe iby'imyenda, imyenda y'abana. Reka iby'imyenda nzajya mu isoko nzabigura. Oya, ninjye ugomba kugurira umwana. Hey. Umugabo ugura imyenda se wamenya ugura Nta iki? soni mfite zo kuba nshobora kujya mu iduka nkavuga nti umwana wanjye, abantu bose banamenye ko Imana igira neza. Reka. Ariko reba ukuntu abantu bari batuvuze sha, barasebye, barasebye bo. Utuntu tw'udusarubeti dukunze kuba twiza. Si ibyo bintu wabiretse nkazabigufasha. Nciyemo udusarubeti dutatu, sibyo? N'udu petit bon, utu tuba ari tugufi bambariraho pampers. N'udukariso. Aba twita udu petit bon, turiya tuba dufiteho utuboko, ni agasarubeti gafite utuboko ariko gaciye bambariramo imbere. Aka ngaka utu twitwa franken. Dore n'utubavete n'udusogisi akomana, ibintu by'abana biba ari byiza. Udukweto sha, udukweto, nshakira udukweto. Ubundi se uruhinja rwambara inkweto? Akaguru nyine kababara. Utwana twambara udukweto tumaze kugira nk'amezi 6. Ubu ni udusogisi. Iyi ni udusogisi. Noneho umukoresheje udusogisi tw'intuza tudoze mu budodo, tutashobora kumwabura. Umuyaga ucamo nyine ukinjira. Iyo kakaba kwinjira kababara. Tuzamwita ndera? Uko biri kose ni umukobwa, ugiye nshaka agakobwa. Ni agakobwa buriya. Njye nshaka umwana, yaba umukobwa yaba umuhungu, njye nshaka umwana. Umva ikintu rero ngiye gukora mu gitondo kare kare: ndajya kuri banki mufungurira konti ya saving, ku buryo buri kwezi saving, ku buryo buri kwezi tujye mushyiraho amafaranga, ku buryo umwana wanjye azavuka hari konti ye imeze neza cyane. Ariko se buriya ku kwezi nibyo ra? Daily saving, reka nzajye nshyiraho buri munsi. Musevingire kuri mwana azaza ari umwamikazi. Konti yuzuye. Ari umwamikazi. Usevinze buri munsi rero ni byiza, bifite avantage. Ubwo Kuko nakumvishe ari umwamikazi. Nashaka azaza ari umwami. Reka tujyane. Erega ushobora gusanga tuzabyara n'impanga. Babarira. Kandi wasevinze buri munsi nyine, urumva ko n'impanga za niyo mpanga yanjye yabyungukiramo. Kataryame burije. Imana ni nziza gusa. Okay. Umeze ute se? Meze neza. Ko numva se intoki zawe zikonje, uvuye he? Mwumve ku irimbi. Ku irimbi? Aya masaha? Ku irimbi gukora iki? Ni Tereza. Tereza yari yambwiye ngo njye gusura mama. Mu izina rya Yesu. Kuki? Se. Mama wawe ko ntawe uriho, ko bamushyinguye, no kujya gusura igituro cye. Ko mwana nyagasani, uyu mugore. Njye ujye kumubwira nyine ukuntu ibintu byose bimeze, njye kumubwira amakuru yanjye yose. Komani nese umuntu muzima wowe uriho uganira n'umuzima bigakunda, cyangwa uganira na roho itakiriho bigakunda? Nyine we ntabwo wabyumva. Se Tereza wowe wabimusaba ngo ajye yabishobora? Uriya nta kintu atakora, ashobora no kujyaho gucana y'umuriro. Ese wowe wabonye icyo umubwira? Mama se? Ubwo nabura ikintu umubwira. Reka ngusabe ikintu kimwe, wanyemerera ubutaha nuramuka ugiye ku irimbi tukazajyana, nkazaguherekeza tukahakora isuku, kuko erega buryo wenda nubwo nanjye nawe ntarabikubwiye hari ibintu byinshi duhuje. Wenda ntufite mama, ariko wenda wagize amahirwe yo kumubona. Njyewe ndinze ngana gutya ntazi papa, ntarahura nawe mu nzira, n'izina rye sindizi. Ubu ngubu nk'iyo ngeze mu irimbi ngenda ndeba ku mva zose, ndebe nimba haba hariyo amafoto, hari umuntu usa nkanjye ushobora kuba afite ubwanwa nk'ubu bwanjye. Ariko Nese ushatse kumbwira ko burya bwose utagira umubyeyi w'umupapa? Ntawe nzi, gusa nta muntu uvuka ku giti, uriya papa arahari gusa. Ariko nahisemo gukomera, kandi nawe ndakwizeza kuzagukomeza, nzaba mpari igihe cyose uzankenera pe. Sinzi pe, ubuzima ni urusenda no kubeshya. Naho Tereza mwihorere, ndabizi neza ko ajya gucunaguza kenshi cyane, ariko nzagerageza nkora ibishoboka byose umere neza. Ahantu atakubereye umubyeyi nzagerageza nkubere umubyeyi. Nawe ndagusabye kugira ngo uzambere inshuti, uzambere inshuti nziza, mbere inshuti y'umumaro. Sinzicuza kukubona, sinzicuza kugira mu buzima bwanjye, kandi nawe ndagusezeranya kutazicuza kongera mu buzima bwawe. Nyemera nzabasha gukora n'ubushobozi bwanjye bwose. Muke ntacyo uzaba mpari. Humura muke, ndahari ku bwawe, ndahari ku bwawe. Ushobora kumva ukuntu bibabaza kujya kwicara kumva ku isanduku y'umuntu. Byihoreje, utakumva, byirengagize, sibyo? Njya mba mbona naravumwe pe. Ntabwo uri ikivumwe, ndabizi neza ko uzambera umugisha kandi nanjye nkakubera umugisha, sibyo? Bwa mbere mu buzima ukoresha ukwizera kwanjye, nubwo utabyizera ariko nyemerera wizere ukoresheje ukwizera kwanjye, sibyo? Ahubwo dutahe bataza no gushaka bakakubura, sibyo? Sirakoze kundema agatima. Humura, igihe cyose uzankenera nzaba mpari, sibyo? Wima, shaka umunsi ufasha papa wawe tukamuha ikinyarwanda. Mumurebana nanjye maze gukura papa ibyo yigiraga ndi umwana, ngiye maze gukura ibintu byose abakora ngo mbirebe. Mwihorera atahera dusanga. Nanjye ntabwo ndi buvanga ariko ataje. Nanjye ndaba mpari. Ubwo nashaka yongeremo amazi, ariko uyu munsi baraco wambaye. Ndaba mpari iruhande rwawe. Mbere papa yahereye. Mpinga jyenyine, nkasarura jyenyine, ku ishuri ukiga n'igihe wajyagayo jyenyine, ibintu byose nijye jyenyine, ndi umugore, ndi umugabo muri runo rugo, nabaye indushyi. Ku myaka byaguye kuba indushyi. Ntabwo bibaho. Mama njyewe bino birambabaza. Ntabwo ari we mugabo wenyine rwose, narashaka n'undi. Bituma nibaza ko nanjye nazagira urugo nk'uru nguru. Ku bundi wazamuka nkigendera. None se wowe urabona uzagenda ngewe nkajya he? Tukajyana se? Ntabwo nagusiga. Ubwo twakigendera niba tuzajyana. Ubu se papa ko hari ikintu atumariye? Ntabwo numvira abo bana bo kumuturangira, uriya mugore yarambwiye umupangayi ngo ajye afata bariya abana biwe, ariko ntajya yumva. Uzanamwirukana agende, tuzashyiremo. Njye noneho nongera gutunga abapangayi, nta muntu ufite umwana nzongera gutunga. Nanjye bisa ko nakunda abana. Mbese mugenzi, ibyo ni ibiki? Babarira rwose, uvuga ikikujyanye. Niba ari bagenzi bawe bagushutse, niba ari kaberuka bamwimye, ko ndeba mu ndeba. Uri gukanga ndetse Gaspar, ajya nkubwire ngo uyu munsi ndamenya niba ari wowe mugabo cyangwa agiye mugabo muri runo rugo. Ubu kwanza nanjye nabaye umugabo. Ako papa, wajye wiyubaha nawe, utakiba ukubahisha mama nanjye. Wowe urasiga nta sukari dufite, nta munyu, nta mavuta, ukigira mu mbutabuta. Reba ukuntu umwana wanjye aba yambaye. Aka ni agataliyani aka. Mama wanjye, nzajya urugo mvuye mu kazi mutahanira imyenda. Bo. Aka ngaka ni polo kajyana. Chérie Jojo, anda nkwereke hano hano. Urashaka? Anda hano, anda nkwereke. Iyi ubundi iyi, urumva, iyi ni reba hano, urumva, iyi ni noneho ahangaha. Shiri, uve mu myenda. Mbese gato ngendesha gake uko ntaha umukobwa wanjye amuzanira. Uretse gato, umukobwa wanjye Nyenyereka. uretse gato, uretse ndagenda gusobanurira. Akajya hano, nta mwenda wacu ugomba kugera muri iki cyumba, ugomba kuguma hari imyenda ibikwa, imyenda y'umwana akaba ari bano gusa. Uretse gato, reba marike, reba nazamuye akambere, ufateho witonze. Agataliyani wakabonye n'utu dufuka, noneho utse tugasubiza uretse. Aka ni ak'abahungu, ubururu ni ak'abahungu, kumanitse ibihungu cyanjye ni ak'abahungu cyaba. Twara ko ni ak'abahungu, ak'abakobwa twagiye. Reba shaka, reba hano, reba hano. Ako naguze amamarike Reba gusa. hano, reba hano. Polo. Polo! Urumva umwana agomba kuzajya agera mu bandi bana bakavuga bati dore umwana kwa Ezra. Ni ibintu nambaye, ibintu by'ibigutiya, umuntu nkanjye wize kubera amafaranga yose uba wayanywereye. Kasigaye kabi kari wowe. Papa, urimo uraseka, seka, oya seka aka kanya uri guseka, useka nyuma niwe useka neza, natwe turaza guseka. Utantunga urutoki, utantunga urutoki. Nizo sharete zawe muba muzanye mushoboye, ziba zigiye zikororesha uko zibonye. Ndakubwiye, reka nkubwire Gasipa, ntabwo umunsi buri buvemo. Reba, reba. Ubundi akabanza nkubaze, biri banyweye ni bwoko ki? Papa, widusekera, twe twababaye. Mama, reba igipensi. Reka mukubite wima, baramukubite, ngiye kukumena insina z'amatwi. Wibeshye ukore kuri mama nanjye. Nkoraho, noneho nkoraho. Wibeshye. Nshaka kunkubita. Wibeshye ukore kuri Sura wari uhagaze. Dore wahereye. Ndashaka kunkubita. Wibeshye papa, Uri nawe uri buce hano. None wabaye wanyuze n'agakibazo. Umuntu azagira stress za kiriya kigoryi agire Nk'ibyo n'iza. bitelefone byawe ubu uza rusakuza, ntabwo uzi gushyira muri viburasiyo. Barabivuze ngo ko she uruwanya kuko. Nduwa nyina nyine. Umva mwana, ntuzashaka umugabo umeze nka so. Ntabwo njye namushaka papa, zanatuma nta n'umuhungu unyemera kubera ukuntu aba yitwaye nabi hano muri karitsiye. Niyo kondiso noneho. Njye ntabwo uri na papa wanjye umusinzi. Umuntu w'umusaza muzima w'urujyo aratinyuka akambara amakabutura nk'abasore. Ese azajya kumenya ko ushaje? Yanze Gasipa. gusaza. Si wowe ngurira. Si wowe ngurira. Ahubwo papa, waretse Imyenda yose kwitwara nakuguriye gutya. ndaje yose nyijugunye. Ezi Jo. Halo. Naho umukobwa ni Ezeline. Akira. Bo, Ako ni twiza. reba hano. Shuwa tugure utu twenda. Uretse gatoya. Iyi le, iyi le, iyi le, iyi le. Ire azajya yambara kuwa gatatu. Kuwa gatatu. Ariko rero nawe wagiye kure kugura ngo imyenda y'abana bagufi nkawe, ukagashati karareshya gute? Weho muremure. Nyine se umvuka akakuvugaho yaba muremure, ubwo muremure yabukura. Yego Jojo muremure. Muremure gasogo. Yewe akana kacu karaza uburebure, ishati ireshya uko ngo baba rero ako ni keza, ako ni keza. No, imagine ndi kukabyinisha ngenda nkagera gutya. Antiki cyakora ko n'ak'abakobwa rwose ni keza. Fatira mubanze mukanyuze mu mazi utwo twenda mu dufure. Ndadufura. Mushyiremo nido. N'akawomo. Mushyiremo na nido. Imyenda bayimeseje nido se? Ubwo umugore uzansebye mbese. Nido? Iwanyu habaga hemwa? Ego. Imyenda yare bashyiramo nido kugira ikomere. Papa wa nibura se wanyubahishije ngewe nk'ubu ngubu niboneye umusheri w'umunyakigali, abaturanyi bakamubwira ukuntu uri umusinzi, urabona yanyemera? Depite. Ako mama. Uraranitse umutiba wowe, uraranitse umutiba gutya ujye uje wanahaye, ujye ugenda uri gushyiramo ibisabiro n'ibihwede hariya haruguru, twebwe inzara twicaye hano mu rugo rwawe. Ako mama, ubundi ubu ngubu nka papa wamwemera? Ntunkoreho, ntunkoreho. Ibeshye ukore kuri mama. Imitsi yanjye urunze urunze. Kwanza subira aho uvuye. Uraze. Subira aho uvuye. Genda Ese va. subira aho uvuye, ariko mvuze se. Genda. Subira aho uvuye. Wibeshye ukore kuri mama. Ni ukuvuga ngo shishi. Papa, genda. Urayura kurinde, urayura kurinde. Genda wirakaza mama woshi, genda. Subira aho uvuye, uzaba kwazanye amafaranga. Genda, genda kuri papa wanjye, nta papa wanjye w'umusinzi ngira utazansiga. Mbere mu rugo ntabwo nzira mu rugo. Nyine ngaho genda. Genda nyine, subira. Enye ntukinge ndahajesha. Genda, ubu wari waratinze. Uzamwinjira mama reka. Murakangara. Mufite aho njyashara ko ni nkawe. Urakubwira abagore ngo bafungure, bafungure abantu. Genda nagiye nyine. Mama, waretse kwiteza abaturanyi igihe ukorera? Nido se niyo dushaveri? Ngo iki? Ngo hodekwa. Tega amatwi, tega amatwi. Tinekonepa. Tega amatwi, imyenda yare iyo urangije kuyifura ufata nido ugashyiramo kugira Reka wimbeshye. ikomere, kugira ngo ikomere. Ibi bintu by'abana ndabizi, ku myenda y'abakuru byo Ngaho ndabizi ko habaho savo. Ngahakira, genda ukoreshe ibyo uri gukoresha, kandi ibyo nabyo tubipfe. Koresha noneho ndaza gusubirayo ndebe ko bimeze. Nese ubundi tukiri muri ayo kuri kugumya wibanda ngo abakobwa, abakobwa, ubundi ntitukuvuga ko uzabyara abakobwa. Ibyo bintu by'abakobwa njye sinshobora kongera kubyumva, utazatuma n'inda yanjye igira umwaku. Jya emera umwana cyangwa niba utemeye umwana ibindi byose ubireke. Okay, urashaka guhitamo, si uhisemo umukobwa, none nanjye mpisemo umuhungu. Uruhande baseke. Oh, yes. Mpisemo umuhungu. Niba ukomeza kuvuga ngo umukobwa, umukobwa, noneho nanjye ndashaka imfura yanjye ibe umukobwa nako umuhungu. Imfura yanjye ibe umuhungu. Muhungu, ntaco. Ubu usubisutse. Ntacyo, icyo nzi cyo ni uko Imana atari ingoma, icyo yavuze yarakivuze. Okay, nanjye nzahera ku muhungu, nzabyara umuhungu, uyu mwana ni umuhungu. Tugiye kureba. Asante. Tugiye kureba uwo yumva mu gusenga. Mana, nkweretse iyi nda, ukomeze turagize uyu mwana w'umukobwa. Umeze nawe mbabaza, noneho njye ndashaka umuhungu. Bose. Namba. Oh, no. Munsi wa nyuma cy'imperuka ngiye kugera, oh, byose birangiye. Ariko mukene kabanza nkubaze, ubu uri koza, uri guhanagura, uri gukora iki? Subiza. Ndimo ndoza ino jerekani yasaga nabi. Ubu uri koza amazi wamenye hasi ari hehe? Sinuzi ko amazi yabuze, ndi gukoresha duke. Ntibavuge ngo nawe uvuge. Si uko ndazira iki? Wenda kubwira ngo uri koza cyangwa uri guhanagura, nkaho wambwiye ati aya ntabwo ari amazi. Reba ukuntu iyo jerekani isa, ahantu haba abakobwa b'inkumi nk'amwe. Ariko se ndakurenganya, waba utoga wo koza ijerekani? Ndakumenyesha ko iyi jerekani yanjye kurusha agaciro. Iyi ngiyi kugira ngo ise nabi, wowe wapfa ukavaho. Wumve urwego ijerekani yangiriwe. Wumvise? Mana. Ntabwo wanze koga se? Reka nyine kuba wabyanze, reka ngende njya nkwiyuhagire. Mbyukira ku ijerekani. Ubuze ko kumenya amazi y'amasaha. Niba yaba ari saa 10 z'itora kure nkaswe, ubu ngubu ari nimugoroba. Urumva ibyo bintu birenze se? Ntabwo se wari wanze koga, nizere ko nkuhagiye neza. Ujye ugira umutima ko. Uravuga ngo njye nta mutima ngira. Uravuga ngo njye nta mutima ngira. Nta mutima ngira. Uzahora ugira gutya kugeza ryari? Ariko noneho rwose cyakoze mwana wa ibintu byose byarakemutse. Ariko urabona ahubwo biri gushiramo, ndi kureba ibintu dore nk'aha ngaha nta kintu gihari, hariya hirya nta kintu cyari cyajyamo. Iri duka ndashaka ko riba ryuzuye riri gufuha ku buryo ahubwo ubu ngubu urabona cyari ni ukudandaza ibintu ndimo. Ndashaka kujya ndanguza nzana imifuka y'utuwunga 50, nkazana imifuka y'umuceri 50, byose nkadepamo aha ngaha. N'imiceri n'ibiki byose ndabona byuzuye n'imiceri. Arararara. Nyine ubu ngubu mutanga ku kiro. Ndashaka ko bazajya barangura umufuka n'ayandi maduka akaza akarangura aha ngaha. Amandazi n'ibiki n'ibiki byose. Ubundi se icyakoze mwana ngewe iyo mbyitegereje mbona Imana uri kumwe nayo. Ega wansengeye mama. Uzi ko ubu ngubu urumva yego hari ibindi nkikwifuzaho byinshi ariko sinabikuvuga nonaha. Ariko iyo mbona mwana wanjye utifuza ukaba uzi ko ibi byitwa gufunguka ubwonko. Ubu byose niwe mbikesha. Warakoze ugurisha. Ni Imana yonyine, ni Imana yarabikoze. Kuko sinambaye nabi rwose, aho nyuze bavuga ngo dore mama Yive mwana wanjye. Nanjye bintera ishema. Iyo akakende hari igihe ngira nkagakunda, ntuzi ko ari ako kurimbana. Ariko hari igihe mba numva ntekereje ntari kubu nubwo ngiye kuri butike. Reka ngashyire ngo ntugire ngo nta handi ngiye nari nje ngarukira. Ariko ndavuga nti reka kenda kajya nkazingure. Aho ubona ari ngize wenda ngo ugiye nkande. Oya sako kurimbana ngiye hose si nubizi ko. N'abantu bavuga yuko ngo ni keza gakenda. Akakenda ni keza cyane, nanjye iki gitenge ndagikunda mama. Ahubwo wazashaka ikimeze gutyo nanjye nkadodeshamo ipantaro cyangwa agashati. Ishati. Tukajya turimbana tukajyana nko gusenga twese tukambara. Byaba byiza da umwana na nyina. Ariko rero oya kereka ari umugabo n'umugore. Wowe narakubwiye ngo igihe cyose uzaba uri muri rugo nta mahoro uzagira. Ikindi kintu uzajya ukora wihugikanye so uri kugera umubwira ibintu by'ubugoryi. Ubutaha uri kubona aka ngaka. Ubutaha noneho nta mavuta cyucye nzaza cyangwa aside. Se ni igiki nzakora muri runo rugo kuko ngo gukire. Ariko mukeshe murumva ufite ikintu cyo kuvuga wowe? Ntabwo ndi kuvuga. Ntabwo uri kuvuga nyine? Wagira ngo uri kuruka. Ndetse ni ibiki uri kwigira? Ni ibiki uri kwigira ra? Ni ibiki? Ni ibiki? Wagira nta mwera nkiyango ufite. Hejuru y'ubugabo bwawe uri kuvuga muri quartier yose baza kumenya ngo Teresa ni umugome ni umugome. None ngiye kujya mbigukorera ubone ubugome bwawe sasa aho bushingiye. Windeba nagutorogo nahita gukura n'ijisho. Urareba nde? Urareba nde? Nahita ndikura amagewe ukahita ureba umunori. Genda kubwa ngo ufate ijerekani ibibazo ukaza guhanagura. Ubuzinagura yukije. Iyi mikoro ibi ni ibiki biriho si ibikori. Ntabwo ari ibikori wanjageraho. Umunsi Imana yaguhaye washatse ukabona uwo yakugeneye niwe muzambara ibisa. Azaza ibyo byo bimarire biri vuba. Nzagutungura nge nzaguha ubukwe. Bibibi. Ngo buri muntu agira samudi, nzakora samudi idasanzwe ku buryo samudi ni ukuvuga wa gatandatu. Wa gatandatu wanjye. Uzaba utandukanye n'indi ya gatandatu yose. Abisilamu baravuga ngo inshallah, ngo ubwo icyo bisobanuye ngo Imana nibishaka. Kandi irananshyigikeye njyewe Imana burya. Maze rero ndagira ngo ntawe wacuruza neza ariko wacurujije, unagira ngo umpe amafaranga yo kugenda mu nama tukira mu ishyirahamwe. Kandi noneho ndashaka imyanya. Nako banza unyemerere, sinkubwira umubare w'imyanya, banza unyemerere. Ahubwo uvuze ibyo bintu nibuka gahunda nanjye mfite. Ubu rero ndi gushaka ukuntu nava muri ibi ngibi byo gucuruza gusa, nta mfite nibura n'ubutaka nkajya mpingamo, cyangwa naba nzanasiza nkubakamo inzu, kuko ndi gukora, mama. Banza kimwe amafaranga, banza nuramuka winjiye muri ibyo bikorwa urashiduka akangaka. Reka noneho mbanze nsevinge, mbone utuntu dufatika ngura ikintu. Gusovinga ni ukubwiye Oya, mbanze nizigame. Yego ya, aho wawize, ariko njye uvuga ibyo numva. Ahubwo njye ndashaka no kuzakwigisha nawe ukajya ukivuga. Ndakurwaye noneho sasa. Ubu ngubu ndi mbagera ngenda nzamura akantu k'akajinya, akajinya, akajinya. Ehe, ubutaha rero sasa nzakureka icyo gukora, kandi ndakubwira ngo ibintu usakabimenya ndakwica. Uko ko navugiye amezi 9 nk'abandi bana. Amezi 9 ataba ari kuyagera. Sinshaka kuzagucaho n'uwo munwa wawe. Amezi. Ibibazo byo muri runo rugo bimaze kundi. Reba nk'ukuntu amindanye. Uzi kuko ntukajipo ariko konyine ngira noneho ndambariye. Ubona papa ntaba yibereye mu tuyoga atazi ibiri kumvaho. Ndumva nshaka nisuganye amafaranga nyishyire hamwe, nindangiza nzagura ubu. Wirengagiza ibyo nakubwiye. Ahubwo Amafaranga. aho naganaga ndagira ngo nanjye nshyiremo imyanya aho ngaho ibiri. Imyanya ibiri. Ibiri. Ubwo rero nijye, ariko ntabwo nandikisha wowe, ntabwo nandikisha Yves, nijye gukomeza kwiyandikisha mama Yves. Barabyemera se? Barabyemera. Ko washyiramo imyanya 4, 5, 6. Imyanya 4, imyanya 5. Kubw'izo mpamvu rero reka nze mbaze nicara aho ngaho gato. Ngwino. Umpereza agasoda aho ngasome. Umwanya umwe nangahe? Umwanya umwe 5 5. Ndagushyiramo imyanya 2 yawe. Yego. N'indi myanya 2 yanjye. 20. 20. Imana ihabwe icyubahiro. Ku cyumweru nzajya nyagura. Ahubwo akira ubanze nguhereza ya mbere. Oya, urayampera rimwe. Arawe, urayampera rimwe afunze akadiza 5 5, kandi umva arakomeye ngiye nakubwiye. Oya, na soda sinkinyweye, buretse reka nihute ndabyibutse. Umva impamvu uramiza 5 5 5 nyahereze 5 5 5. Umwana Ushaka wanjye kwiyemera nawe. Oya, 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 uzihereze 5 5 5. Noneho mbo reka manuke njye mu rugo, sibyo? Nta kibazo, nanjye numvaga ndushye ndahita nyakuzanira. Fata uyinzanire. Yego. Ya, Sawa mama. Yego. Umunsi mwiza. Sawa. Aho Tumeze neza? Ndaje usange mu rugo. Sawa. Ndakuzanira n'akandi kantu utari witeguye.